abandi baratashye dusigara mu kabari twahuje n'abandi twabonye inshuti nyinshi bigeze saa yine bigeze saa saba za nijoro Edize aravuga uti rero ngenda tashye mwaje tukitahira zisigaye tukazinywera mu rugo basi umuntu yasinda akaryama mu rugo navuga uti ubuse ngewe ndatahana namwe mwaretse nanjye nkataha barabyanze Edize aravuze uti iri joro rero ishobora kutagenda neza saa saba za nijoro saa yo tugenda ujya kuryama uraza kuwutaha ubwo Peter nawe yari agiye gutaha iwabo Peter aravuga uti ariko se ngiye kuki ndataha njyenyine mugiye muri babiri reka tugende iwanyu tugiye kwinywera byeri dukeshe nuko twagiye kwa Edizo Edizo yisatse imodoka aradutwara tujya iwabo ubwo sasa hari ubwo icyo gihe twari twasinze ariko twaratashye tugeze iwabo wa Edizo we aba afite inzoga nyinshi muri firigo afite amarikeri nahise mvuga uti rero mumpe bazoka ndetse tuzana ya bazoka nyine imwe ya kofi y'umukara umva dutereka hariya turatangiye duteye ubushoti ariko umuziki turabyina umva Edizo yari ukuye umuziki turabyina ubwo bimaze kuba saa munani za nijoro turabyina icyokere kinyishe kubera no gusinda nafashe ikanzu nkuramo na gahariya ndavuga uti shwi umva nuko rero tumaze gukuramo imyenda ubu nsigarana ubukarisa aho ngaho bw'abafuti n'akantuza n'agasutiye kari aho k'umukara umva ubundi nkaraga amabuno ubwo Edizo nayo yari ari aho naho uti nanjye ndashyushye ahita akuramo imyenda asigarana ibogi urumva Peter niwe wasigaye wambaye ubu sasa twarabyinye turabyina Edizo ageze aho uti rero ndumva ndushye mbaye ngiye kuryama nsigarana na Peter muri saro turi kunywa byeri Peter nta nubwo yari afite ubusazi bwinshi cyane yari akiyambariye ashize akanya ntabwo utari ko nanjye rero kajya kwiryamira kubera n'inzoga n'ibiki nagiye mu cyumba cya Edizo aho yari aryamye niho nanjye nagiye afite igitanda kiva nkaro kikagera iriye naragiye ndaryama rwose maze tutanegeranye ubwo yaba yambaye boxa yaba njyewe nambaye ikariso n'isuti twiryamira ku buriri gutyo Peter ubwo asigaye muri saro Peter abonye tugiye kuryama aravuga uti ngewe ko muri kunsiga Peter nawe yahise aza kuryama ariko acyambaye Peter yaje kuryama ku buriri ariko acyambaye ubwo mbaryama hagati n'umukobwa umwe n'abahungu babiri hashize akanya Edizo reka ahindukire atangire kunkora ku mabuno ubwo nari naryamye n'ubitsinda nyine kumuryama w'ubitsinda noneho amabuno nyine ya ubwo umutipe aratangira nkora ku mabuno urumva Edizo atangiye kunkora ku mabuno mba ndabyumvishe Peter amukuraho akaboko ndamubwira uti yave niryamire uti hava nkwikorereho utundi wanyihereye ariko yavugaga ari nka blague nta gahunda yabyo hari yari ihari pe ndavuga uti reka ubwo Edizo yakomeje kunkora ku mabono akora akakomeza kunkora ku mabono mva protipe barashyutswe atangiye gushyukwa rero abatangiye nyine gufata akaboko kanjye agakoza ku gitsina cye urumva natangiye kugakoza ku gitsina cye mbanza kwifata mvuga uti hoya urumva ubwo rero kubera yuko iyo umuntu yasinze nta kontrola aba afite rotipe yafashe ikiganza cyanjye akigishyira ku gitsina cye nanjye mba nifatiye igitsina cye rwose ndatangiye ndagikarisa umuhungu arakomeza arashyukwa nanjye akomeza kunkora ku mabuno ubwo arangije aratangira kura amabere yanjye mu isutiye nyine ayakuramo mana ubwo Peter aryamye inyuma yanjye umva rotipe akuramo amabere aratangira ayakoraho umva ubwo Peter aryamye he inyuma yanjye atarankoraho akiyambariye umva umuhungu arakomeza nkora ku mabere hashize akanya numva ntangiye gushyukwa iki kubera inzoka numva ntangiye gushyukwa urumva ntangiye gushyukwa ubwo ntumaze kwigiza mfashe nahise neguka nagenda nkura Edizo ya kabutura ya boxe yari yambaye mpita ntangira kumufata igitsina ndacyonka kimbabarije unyumvire ibyo byose ndabyibuka ko nabikoze ariko muri uwo mwanya nabikoraga kuko nari nasinze ntago nari mfite ubwenge bukontorora ndayonka urumva rotipe arangije barankuruye amaze kunkurura aratangira nkoze ku mabere aratangiye arayonse mbese twarakarisanyije tugize turashyukwa twese noneho mu guhindukira mbona Peter ari gukuramo imyenda ndabibona nyine mbibona nk'ibintu biri aho bihita birangira sinanabitindaho sinatekereza ko Peter nawe gahunda afite ari iyo kundongora
idizoe na inayi wanyi kire gahunda fiti aliko kwe la nine kusina nibichi jini wani ipita kura mika watura akura mwapira aliko sinabitindahu mfa mbuko mwako kanya jika kumfa mbumo natanji kumura kuchibunu pita tanji kumura kuchibunu anjavuga pita hafende kure mfa pita na mkura ho idizoe mbunari muri henshuru aliko wali kunyonga mameri mbuko pita andi inyoma mana muzuno pita isa jira chawe anyakurira mikariso amaze kugikuramo batipa turuka inyuma atangira konsesa bari bagusesa wonamye n'ukuri kw'Imana byo kubwira byabayeho nari nonamye nonamye ndikusomana na Idizo Idizo nawe akagira cyaga gafata amabere yanjye akayonka pita bwo kuko twari twamuteye umugongo twamwirengagije niba yarashatse ikintu kirahita kinsaza ko yaragiye turuka inyuma yanjye ubwo yambaye ubusa nawe aturuka inyuma yanjye arunama azana umutwe atangira kunsisa mu bintu kandi ubwo mperuka kwitabaza ryari umva mbere yuko tujya muri aniveriseri ratipe aratangira aransisa inyuma kinyuma n'ubwa mbere umuntu yari ankoreye biriya bintu kuri positeri yaka inyuma umutipe aransisa kuko inyuma hashize akanya ngiye kumva numva bitubwe arayifashe ayishyizemo gutya yinjizamo karabaye ariko ubwo simenye ngo ni nande uri kuyishyiramo ubanza narakekaga ko ari Idizo ndi uburyamye hasi ubwo pita yishyizemo amaze kuyishyiramo aratangira arongoye urumva arandongoye kubera ko natangiye no gusiyuka no kubera inzoga rero ya numva biraryoshye ndamubwira uti komeza ubwo muri ako kanya Idizo yise yongera asa nk'umusubije inyuma nyine arizamura kugira ngo yongere anamike igitsina cye byarangiye nongeye kumusisa urumva mu kumusisa ubwo Pita we ari inyuma ari kurongora neza byari tujya tureba muri filime mani numva biraryoshye numva n'ibintu bitabaho uzi kubona imbere n'inyuma hose bagufashe mani njama agahita yikura mu kanwa agahita aza akansomuga inyuma Pita nawe ari kurongora Pita ageze ahayikuramo anze imbere maze kunze imbere ndabibona ko ari Pita uvuye kundongora ariko sinagira ubwenge bwo kuvuga uti muri mu biki kandi bose bari gukoreraho ikintu cyabaye Pita yanje imbere ahita atangira kuzana igitsina cye ngo nyonke Pita gitamira numva ariko Pita afite gatoya bari numva afite gato cyane nyine kuri Idizo numva Pita afite gato cyane ariko mpfa kugatamira biraho kandi kareka avuye mu bintu byanjye ubwo Idizo ahita ajya inyuma Idizo yari afite umuzigo wa danje mana arankoma ayishyiramo ararongora mani ararongora ubwo Pita nanze imbere nyine ndakomeza ndamusisa akagira ryaka agahita nsoma noneho bageze aho Pita aravuga uti abwira Idizo ngo reka ngo umugaramishe ngo nibyo byiza nkore kuko ngo tumukorere utuntu twiza uzi ibintu uzankoreye icyo uzi Pita nyine we akunda gusisa cyane Idizo yayishyizemo ngaramye Pita arangije ajya hejuru yanjye atangira kucyonka akajya ansisa nyine bene hano kuri rugongo mu gihe Idizo we arimo kurongora Idizo akajya arongora ayishyiramo muze Pita arimo kunsisa noneho Pita mani twakoze ibintu biteye ubwoba ariko byari biryoshye mbe ngo Idizo agira gatya akayikuramo yamara kuyikuramo Pita kuko yari ari kunsisa agahita ashyiramo intoki mani bankoreye ibintu biryoshye noneho bageze aho umwe aryama hasi ni Pita waryamye hasi Idizo arambwira ati wowe jya hejuru ujyiyicaramo nyine iya Pita njye nijya hejuru nyine muri make murongoje noneho Idizo aturuka inyuma aratangira we akajya yishyiramo aturutse inyuma kuko inyuma kuko nayo ndyamye nyine hejuru ya Pita mani umwe akajya aturuka hasi undi agaturuka inyuma bose bakazishyiramo ari ebyiri zikinjira mu gitsina naravuze uti ibintu ntabwo bibaho nakoze ibintu mani byari biryoshye nageze aho twakuragamo bazikuramo gushya ari ebyiri nakozamo nk'ukuboko ndi gukora ku bintu nkumva mani hagutse noneho ntumbaza umushyo ko nari mfite aho wari wavuye nimba zari inzoga nari nawumwiye mani bandonguye ari babiri ibintu biraryoha bageze aho amazi barayamena ibintu biraryoha twakoze amahano ateye ubwoba sha mana mute umva nkubwire ibintu nakoze ejo ubundi byanteye agahinda urumva mani nahise mvuga uti niwongera kumbona nkojeje icupa ry'inzoga ku munwa sha mani uzamenye ko nasaze uzamenye ko nyine njyewe Brenda nasaze burundu
uzikeje bundi nasinze mba ntago nabikubwiye uzikeje bundi nasinze arongorana n'abatipe babiri cyarimwe man oya niba bashuti banjye tujye tujyana gusinda Peter na Itezo babandi babiri mu izina ry'Imana bandunguye ari babiri cyarimwe gutya ku buriri bumwe umwe akayikuramo undi akayishyiramo mana yanjye ubuze ibintu byabaye kugeza ubu nona yaba Peter arabrotse yaba Itezo arabrotse kubera yuko mani sinzi nyine tu sinzi ibaza abantu kugira ngo bagufatire gusa nabo nyine bari basinze bakuze igihe twari twahereye reba igihe twari twagiye muri anniversaire ya wa mukobwa twavuye iyo duhita tujya mu kabari muri after party noneho kuko bari ari bo nyine twari twahuje nyine no muri groupe twari dusanzwe tuvugana narabuze ko ariho nigire muri crew yabo ubu babona bari bashyushye babyina ndavuga gutekana igihe muri bano niho bashyushye nyuma sasa abandi baratashye dusigara mu kabari twahuje n'abandi twabonye inshuti nyinshi bigeze saa yine bigeze saa saba za nijoro Itezo aravuga uti rero ngiye ndatashye mwaje tukitahira zisigaye tukazinywera mu rugo basi umuntu yasinda akaryama mu rugo navuga uti ubuse ngewe ndatahana namwe mwaretse nanjye ngataha barabyanze Itezo aravuze uti iri joro rero ishobora kutagenda neza saa saba za nijoro saa yo tugenda ujye kuryama uraza kuwutaha ubwo Peter nawe yaragiye gutaha iwabo Peter aravuga uti ariko se ngiye gukinda tanjye nyine mugiye muri babiri reka tugende iwanyu tugiye kwinywera byeri dukeshe nuko twagiye kwa Itezo Itezo yisatse imodoka aradutwara tujya iwabo mani nta gahunda yo kuryamana yari ihari habi nta gahunda y'imishyi y'ukwe reka reka umva nyine biba ari nk'abantu mfata nka ba pro nabo bamfata nka sister nta gahunda yo kurongorana yari ihari mani mu buzima kuva navuka kuva nabaho ni ubwa mbere nari ndonguranye n'abatipe babiri icyarimwe ni ukuri kw'imana yanjye niyo mbitekereje numva isoni zinyinshi babiri icyarimwe mani umwe akajya akuramo gutya undi agahita ashyiramo yebaba we mbega ibintu ntikibona se oya nyine mu kibuno cyane rwanuze rwa Peter rwashyizemo ndagumane yanjye abuze ibintu twakoze ubwo sasa kandi ubwo icyo gihe twari twasinze ariko twaratashye tugeze iwabo wa Itezo we aba afite inzoga nyinshi muri firigo afitemo amarikeri nahise mvuga uti rero mumpe bazoka ndetse tuzana ya bazoka nyine imwe ya kofi y'umukara umva dutereka hariya turatangiye duteye ubushoti ariko umuziki turabyina umva Itezo rero uyu muziki turabyina ubwo bumaze kuba saa munani za nijoro turabyina icyokere kinyishe kubera no gusinda nafashe ikanzu nkuramo na gahariye avuga uti shwi sinkeneye ibindushye ndabyibuka banibura ikintu cyose njye nakora ndakibuka umwanya ndi kugikora ntabwo mba mfite ubwenge ariko iyo bukeye mba ngibuka ni ukuri nabonye nsinda ngo nyobere ikintu nakoze reka reka urabyo wanambeshyera mva nuko rero tumaze gukuramo imyenda ubu nsigarana ubukarisa aho ngaho bw'amafuti n'akantuza n'agasutiye kari aho k'umukara umva ubundi nkaraga amabuno ubwo Itezo nayo yari ari aho naho uti nanjye ndashyushye ahita akuramo imyenda asigarana ibogi urumva Peter niwe wasigaye wambaye nuko cya Itezo nyine gifite n'ibiceri icyo nyine wabonaga nta n'iribi Peter se Peter kari aho ngaho nyine Peter ntabirenze ake Itezo nyine wabonaga ko nta n'iribi buriya iyo nansaba hari igihe nari bumuhe ariko noneho kugira ngo na Peter wundi niwe waje nyuma tu ubwo sasa twarabyinnye turabyina Itezo ageze aho uti rero ndumva ndushye mbaye ngiye kuryama nsigarana na Peter muri saro turi kunywa byeri Peter nta nubwo yari afite ubusazi bwinshi cyane yari akiyambariye hashize akanya ntabwo utari ko nanjye rero kajya kwiryamira kubera n'inzoga n'ibiki nagiye mu cyumba cya Itezo aho yari aryamye niho nanjye nagiye afite igitanda kiva nk'aho kikagera iriye naragenda aryama rwose mani tutanegeranye ubwo yaba yambaye boxer yaba njyewe nambaye ikariso n'isuti twiryamira ku buriri gutyo Peter ubwo asigaye muri saro Peter abonye tugiye kuryama aravuga uti ngewe ko muri kunsiga Peter nawe yahise aza kuryama ariko acyambaye Peter yaje kuryama ku buriri ariko acyambaye ubwo mbaryama hagati n'umukobwa umwe n'abahungu babiri ashize akanya Itezo reka ahindukire atangire kunkora ku mabuno ubwo nari naryamye n'ubitsinda nyine ku muryama w'ubitsinda noneho amabuno nyine ya ubwo umutipe aratangira nkora ku mabuno urumva Itezo atangiye kunkora ku mabuno mba ndabyumvishe Peter
ndamukura akaboko ndamubwira uti yave niryamire ruti pati hoya uti yave mwikorereho tundi wanyihereye ariko yavugaga ari nka blague ntago ndabyo hari yari yari pe ndavuga uti reka reka kuko diza yakomeje kunkora ku mabono akora akakomeza kunkora ku mabono mva ruti pabarishyutswe atangiye gushyukwa rero abatangiye nyine gufata akaboko kanjye akakankoza agakoza ku gitsina cye murumva naratangiye kugakoza ku gitsina cye mbanza kwifata mvuga uti hoya urumva ubwo rero kubera yuko iyo umuntu yasinze nta kontrol aba afite rotipe yafashe ikiganza cyanjye akigishyira ku gitsina cye nanjye mba nifatiye igitsina cye rwose ndatangiye ndagikarisa umuhungu arakomeza arishyukwa nanjye akomeza kunkora ku mabuno ubwo arangije aratangira kura amabere yanjye mu isutiye nyine ayakuramo mana ubwo pita aryamye inyuma yanjye umva rutipe akuramo amabere aratangira ayakuraho ayakoraho umva ubwo pita aryamye he inyuma yacu inyuma yanjye atarankoraho akiyambariye umva umuhungu arakomeza nkora ku mabere hashize akanya numva ntangiye gushyukwa iki kubera inzoga numva ntangiye gushyukwa urumva ntangiye gushyukwa ubwo ntumaze swingi zamfashe nahise neguka nagenda nkura medizo yakabutura ya bogisi yari yambaye mpita ntangira kumufata igitsina ndacyonka cyumbabaje unyumvire ibyo byose ndabyibuka ko nabikoze ariko muri uwo mwanya nabikoraga kuko nari nasinze ntago nari mfite ubwenge bukontorora ndayonka urumva rutipe arangije barankuruye amaze kunkurura aratangira nkoze ku mabere aratangira arayonze mbese twarakarisanyije tugeze turashyukwa twese noneho mu guhindukira mbona Peter ari gukuramo imyenda ndabibona nyine mbibona nk'ibintu biri aho bihita birangira sinanabitindaho sinatekereza ko Peter nawe gahunda afite ariyo kundongora idizo we nari nabibonye ko ariyo gahunda afite ariko kubera nyine gusinda n'ibiki ngiye niboneye Peter akuramo ikabutura akuramo umupira ariko sinabitindaho umva ubwo muri ako kanya ngiye kumva numva umuntu atangiye kunkora ku kibuno Peter atangira kunkora ku kibuno nkajya avuga Peter have ndekure umva Peter nkamukuraho idizo we ntabwo nari muri hejuru ariko bari kunyonka amabere ubwo Peter andi inyuma bana mu bintu Peter yahise akora Peter yahise agira shyawe anyikuriramo ikariso amaze kugikuramo Rutipe aturuka inyuma atangira kunsesa bari bagusesa wunamye ni ukuri kw'Imana ibyo nkubwira byabayeho nari nunamye ndi gusomana na Idizo nawe akagira shya agafata amabere yanjye akayonka Peter bwo kuko twari twamuteye umugongo twamwirengagije niba yarashatse ikintu kirahita kinsaza ngo yaragiye turuka inyuma yanjye ubwo yambaye ubusa nawe aturuka inyuma yanjye arunama azana umutwe atangira kunsisa mu bintu kandi ugomeruka kwitabaza ryari umva mbere yuko tujya muri aniveriseri Rutipe aratangira aransisa inyuma ukinyuma ni ubwa mbere umuntu yari ankoreye biriya bintu kuri positeri yaka inyuma Rutipe aransisa kuko inyuma hashize akanya ngiye kumva numva ubwe arayifashe ayishyizemo gutya yinjizamo karabaye ariko ubwo simenye ngo ni nande uri kuyishyiramo ubanza narakekaga ko ari Idizo ndi uryamye hasi ubwo Peter yishyizemo amaze kuyishyiramo aratangira arongoye urumva arandunguye kubera ko natangiye no gusyuka no kubera inzoga rero numva biraryoshye ndamubwira uti komeza ubwo muri ako kanya Idizo yahise yongera asa nk'usubije inyuma nyine arizamura kugira ngo yongere anamike igitsina cye byarangiye nongeye kumusisa urumva mu kumusisa ubwo Peter we ari inyuma ari kurongora neza byari tujya tureba muri filime mani numva biraryoshye numva ni ibintu bitabaho uzi kubona imbere n'inyuma hose bagufashe mani njama agahita ayikura mu kanwa agahita aza akansomba inyuma Peter nawe ari kurongora Peter ageze ahayikuramo anze imbere maze kunze imbere ndabibona ko ari Peter uvuye kundongora ariko sinagira ubwenge bwo kuvuga uti muri mu biki kandi bose bari gukoreraho ikintu cyabaye Peter yanje imbere ahita atangira kuzana igitsina cye ngo nyonke Peter gitamira numva ariko Peter afite gatoya bari numva afite gato cyane nyine kuri Idizo tuntu numva Peter afite gato cyane ariko kugatamira biraho ntikari kavuye mu bintu byanjye ubwo Idizo ahita ajya inyuma Idizo yari afite umuzigo wa danje mana arankoma ayishyiramo ararongora
mani ararongora ubwo bita nanze imbere nyine ndakomeza ndamusisa akagira cyaka agahita nsoma no bageza aho bitaravuga kuti abwire dizo gitizo ngo rika ngo umugaramishe ngo n'ibyo byiza nkore kuko ngo tumukorere utuntu twiza uzi ibintu uzankoreye icyo uzi pita nyine we akunda gusisa cyane edizo yayishyizemo ngaramye pitarangije ajya hejuru yanjye atangira kucyonka akajya ansisa nyine bene hano kuri rugongo mu gihe dizo we arimo kurongora edizo akajya arongora yishyiramo nuzi pita arimo kunsisa noneho pita mani twakoze ibintu biteye ubwoba ariko byari biryoshye mbe ngo edizo yagira agasya akayikuramo yamara kuyikuramo pita kuko yari ari kunsisa agahita ashyiramo intoki mani bankoreye ibintu biryoshye noneho bageze aho umwe aryama hasi ni pita waryamye hasi edizo arambwira ati wowe jya hejuru ujyiyicaramo nyine iya pita njye nijya hejuru nyine muri make murongore noneho edizo aturuka inyuma aratangira we akajya yishyiramo aturutse inyuma kuko inyuma kuko nayo ndyamye nyine hejuru ya pita mani umwe akajya aturuka hasi undi agaturuka inyuma bose bakazishyiramo ari ebyiri zikinjira mu gitsina naravuze uti ibintu ntabwo bibaho nakoze ibintu mani byari biryoshye nageze aho twakuragamo bazikuramo gutya ari ebyiri nakozamo ukuboko ndi gukora ku bintu wumva mani hangutse noneho mbaza umushyi ko nari mfite aho wari wavuye nimba zari inzoga nari namwiye mani bandonguye ari babiri ibintu biraryoha bageze aho amazi barayamena ibintu biraryoha twakoze amahano ateye ubwoba ibyo birangiye nararangije bose bararangiza ubundi turaryama nakangutse mu gitondo saa kumi n'imwe nakangutse mbona umwe aryamye acuramye undi aracuramuye njye ndimo hagati n'ubundi nakoze umva gahoro ndabyuka mfata imyenda yanjye mfata isakoshi ndasohoka nahise mfata moto niruka kuko narebye ibintu nakoze ndavuga uti ntago bibaho nahise mfata ibintu byanjye mpita ngenda niruka ngeze mu rugo narabanje ndoga maze koga nicara ku buriri ndarira ndicuza umva umwanya nagiye kuri amonetiza ari kumpamagara ikintu nahise nkora buroke bitajya kuri pita ndamu buroke ndavuga uti ibi bintu byabaye hatazagira umva byibagirane ndebe ko nabyibagirwa mu mutwe wanjye nararize ndavuga uti koko prenda ndashaka iki koko kuryamana n'abahungu babiri icyarimwe noneho nasubizaga amaso inyuma nkabyibuka ukuntu bashyiragamo ari babiri nkavuga uti mucumite cyane mwana yanjye nakoze ibintu nanjye ubwanjye isoni ziranyica mva ndasenga ndihana ndaturangira ne baba we mbega ibintu mbwira ibaze ibyo bintu nyine njyewe nabibonaga muri filime ntabwo nari nzi yuko buriya mbanze ko ari na editi nta bantu babikora neza gutya twarabikoze ebyiri imwe ikinjiramo igasohoka indi ikajyamo ebyiri zikageramo icyarimwe mva nahise mfata umwanzuro ndavuga uti nubona nongeye kunywa ikintu cyitwa inzoga ushaka uzamenye kuko mvayiye ngo ukwezi kumwe uzaba ureba umwaka uzashira kandi n'indi izashira ntarongera kunywa ku nzoga mpande ibyo bintu byarambabaje biteye ubwoba ariko ku buryo mpande n'undi muntu uwo ari we wese inshuti yanjye namugira inama yo kujyamo inzoga nke zituma akontorora kuko iyo nza kuba nkontorora ntabwo biriya bintu ntabwo binabaho ntabwo nari bubikore